Rimwe, kabiri, gatatu. Mama yangu, game over. Ko twababaye nyine shabura, ndabyanga. Hasi mwanzanye mu mikino, njyewe ubu ndi mu mukino. Regis arabimaze. Njyewe ikibazo Ruswa Regis arya nk'inzihi. Mwese ubu uyu muntu ni ukurya ni igitega, ariko siko twongeye bano, ariko Regi. Regis, Regis, wakoze uvuga ngo ifu. Vuga ifu. Regis, vuga. Nturebe rero uyu nguyu ukunagana, uyu yatsinda Ndimbati. Oya, ntabwo. Uyu afitanye bingi mu nda kandi Ndimbati we ntayirimo. Rekeraho, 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 rekeraho gahanga. Mbega Regis we. Arayimaze. Nakirundiye ni ukuri kw'Imana. Usikujugunyeho. Se Regis. Ahubwo se amagufa ari hehe? Se Regis, ni amahoro yari Mwe arimo. murasha. Okay, sasa uno mukino tugiye gutangira, mwabibonye ko ni umukino w'ifi. Ni ya fi muri kubona, ifi idashoboka cyane, ifi 40,000 n'ibitoki na salade. Urumva ko ni ikintu kinini. Uyu mukino rero tuwukina nka famille, ariko mu kurya ubuvandimwe n'amaraso bivamo, hakabaho kwigaragaza no guhangana. So nk'uko ubushize uwatsinze twaramubonye, twaramwibagiwe, tugarutse bushyashya kugira ngo tugaragaze itandukaniro. Aha twatangira noneho ubu ngubu mukatubarira. Twagiye, rimwe, kabiri, gatatu. Yesu we! Arayimaze. Oya, nta kintu ariye. Yesu. Icyiza ni uko Nicyo cyiza cyawe. ni uko uriye igituba. Twagiye, ducungiye, ducungiye. Rimwe, kabiri, gatatu. Rekeraho, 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 rekeraho gahanga. Mbega Regis we. Arayimaze. Nakirundiye ni ukuri kw'Imana. Usikujugunyeho. Se Regis. Ahubwo se amagufa ari hehe? Se Regis, ni amahoro yari Mwe arimo. muretse. Umuntu usiko ari kurya Umva. nk'inzihi. Oya, ndi kuba nareba. Ubanze murebe, ashobora kuba ameze igufa, ugasanga tujya mu bitaro. Dushobora kuba turi mu bintu nk'ibi, umuntu agahita nta gufa ameze. Yesu we. Yesu we, Regis. Ariko mwana, ukuri kw'Imana ntabwo ndi Regis, biriya bintu. uyu mutipe. Regis, Ari igufa uyu muntu. N'amahwa. Ari amahwa, bishobora kuba. Umva, batubarire, batubarire. Ngaho tubarire. Bongere. Regis, kwa muganga nyamara. Mutubarire, mutubarire. Ye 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 ye. Reje, nta kibazo. Amagufa nayo turayamenya, ntugire ikibazo. Rimwe, kabiri, gatatu. Oya. Bikora tutiteguye, ushobora Uri kuba Regis ari kubanza kuruhuka. ushobora kuba ari hano twagiye. Rimwe, kabiri, gatatu. Tugendere rimwe na. Twagiye. Ubwo turabijya hehe noneho? Oya, hano. Rimwe, Turakomeza. kabiri, gatatu. Ntajyanye nkijyana ukwanjye koko. Hasigara umwe. Rimwe, kabiri, gatatu. Arayimaze noneho, aberekera hano. Akoresha intambi. Koko watubabariye, Regis yatubabariye rwose. Washyizemo imiyaga we, ukajya Regis we. we. Nta igitoki. Mwese ko ari igifi, kurya ifi gutya? Nta nubwo ari igitoki. Oya. Ndetse ntiwongere kurya ifi gutya. N'umukino. Regis, Oya, oya. kuri ukabanageza gutya. Zamurira fanta hejuru. Oya. Reka dukine. Oya. Pfundure. Kujya zitaza n'ubundi nazeje gusanga ibintu byo kunywa ari byo byanjye. Reka mbabwire. Ibi bintu birimo ikimenyane. Ngaho. Ibi bintu ni ikimenyane ngira. Twagiye, twagiye. Rimwe, kabiri, gatatu. Samu uzi ko ehe. Samu uzi ko bimaze. Penaliti zigaruke. N'amahoro yamize. Icyo kuza, uyu muntu ariye gute ku buryo Suzi- harasiga? N'amahoro yamize. Umutwe w'ifu urabuze, umutwe w'ifu ubuze mu gutangira. Nuko murakoze. Ahubwo iki gitoki. Batubarire. Uyu mukino uburinganire burashize, nakubeshye. Ubu kandi ari mwe mwenyine muri kurya, reba muri Ntabwo turi murayimaze. burye. Turi gufomboza. Nimubare bidahora, nimubare bidahora. Abagore turi Nimubare. Nimubare bidahora. Abagabo baradukoranye. Twagiye tubatangira. 1 2 3. Twese twari turi hejuru. Oya, njyewe tumanuke. Bagenzi bawe twese ntitwari turi hejuru. Wowe uri kwireba. Wowe uri kwireba, ntureba hasi. Gutinda hejuru kugira turebe wa. Ndireba nyine ndikunda. Cyangwa mbarebe mwebwe. Twagiye. 1 2 3. Hari abantu batari burye nabibonye. Hari abantu batari Ariko burye. ubwo wowe umanutse umanika ibiki? Wowe se umanitse umanika ibiki? Twagiye. 1 2 3. Ariko muri mu biki muri ubu ngubu? Wowe se uri mu biki? Uretse rero. 1 2 3. Muri kujya ye. Muri no gukora hasi. Kujya ariko. Muri ko muri gukoza mukageza ahubwo murarya iki? Kandi 1 mwamaze. 2 3. Ariko wangu noneho Ari kwigira hasi hejuru hari abantu benshi nakubeshye. 1 2 3. Ariko rero murimo murahangana. Ngaho. Nta buringanire buri mu. Irabahorana. 1 1 2 3. N'uyu uyu nguyu aje nyuma, abanyezamu yaza nyuma, Turebe niba nta muri gutisha. Ahubwo sa waretse. Utirisha no guhita. Abanyezamu yaza nyuma. Ibintu byo kumfata. Bazamuka iteka Utirisha ridusangira. arajya ahita anywa amazi ntiyongere kugira gute asimbuka umukino umwe. Oya, ntari Utirisha gute? niba ugenda nyuma. Ugenda nyuma. Aje nyuma araniye. Oya nyine azajya ahita anywa amazi Yego. kugeza iminota mikeya. Yego. 1 2 3. Twagiye. Ariko ubwo umanitse ujya hehe wowe? Wowe se wajyaga. Dukomeze. 1 2 3. Zirigumira hasi. 1 2 3. 1 2 3. Rekeraho, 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 rekeraho. Twahageze sani. Hano iyo wahageze uhita ushyira hasi. Iyo twahageze urarekera. Iyo bakubwira ko twahageze n'ibyo ufite mu ntoki uhita ubishyira hasi. Ino fi ikibuno kirashize. Ubu tugeze ku mutwe. Iyo bavuze ngo twaje, ikibuno gishize mu buryo butumvikana. n'ibyo ufite mu ntoki ubisubiza hasi. Twagiye. 1 2 3. 1 2 3. Aha. Mwave twagiye kujya hejuru. Tunga neza. 1 2 3. 1 2 3. Wajya mugenzi wawe hejuru muri kumbaza. 1 2 3. Ariko se mwa 1 2 3. Wiruke. Twagarutse, twagarutse, Twagarutse. Kuki ubiriye? Birashize. Oya mure. Ndabifite byari. Byari. Ndabifite mu ntoki cyesa bifite. Ngaho, ngaho. Mwamugezeho. Ariko nanjye mba Amahwa ntabwo akujombye. Ndabwiriwe none. Susiko nararitse subwo. Hari ikintu nariye. Hari ikintu muri hari ikintu nariye. Sawa. Ngaho. Aya magufa ariko hari 1 2 3. Twagarutse, twagarutse, twagarutse. Habe, rekera. Karekere. Yesu we, uswisi ishira. Ahubwo noneho hari jisi umenya ari sekabaka. Uzi ko afata agafata mu rubavu ahantu hose. Akoresha uri shaka uri kurya udufi. None se wowe kurimo kurya kandi utatsinze. Njyewe se nariye. Oya pe. Utangiye kwirukanira. Turayirukana. Twagiye. Murimo kwirukana amasazi. Mwaretse nkanywa amazi basi. Waje utsindire. Nayatsindire. Nayanywa ahita ava mu mukino asimbuka umukino. Ndasimbuka umukino. Urahita uvamo. Bavuze ko unyweye amazi Tubarire, tubarire. Usigaye tubarire na twana na uriya mutwe sha. Ntabwo nkukina. 1 2 3. Bose baraneza baraneza. Twagiye. Ndagira ngo isoze nzirukane mana. Oya reshi turakuzi. Twagiye. 1 2 3. Aha wiruke neza. Ahubwo se wowe uraba wariye. Garuka. Yesu. Subiza hano. Subiza hariya, subiza hariya. Ibyawe nibyo wamize. Nibyo wamize. Subiza hariya. Garuka. Ako iriya salade noneho niyo ngiye kuyobora. Twagiye. Uretse ndagira isazi nzirukane. Mubare vuba vuba zitaraza. Isazi nazo turazi. Twagiye. 1 2 1 2 3. Yesu. Reji uzi ko batari kugera ku modoka. Ntabwo bagezeyo. Ntabwo bagezeyo. Oya Reji. Uyu nguyu n'uyu ntabwo bigeze bagerayo. Nanjye sinagezeyo. None se si ngombwa kugira ngo oya tugomba kugera ku modoka wanjye. Twese se. None se abantu bari kugarukira mu nzira. 1 2 3. Ave. Oya, Oya, zarajya. hari uwundi. Namanukanye nguyu. Namanukanye. Nanjye. Jya ubanza urebe muri Twaye bagenzi bawe. 1 2 3. Ariko iyo ugenda hasi. Yegere hasi shora hari hejuru. 1 2 3. Yego. Namba nawe ariye. Wese ko Nangwa nawe uri hagati. Ibitoki ko Umwana bimaze. atsinda ryari we? Ibitoki ko bimaze. Twagiye. Kanyinisha imoso. 1 2 3. mugende. Rekera rekera. Aya magufa atakwica. Batakwica nyaboneka. Aya magufa utayamira. Wa mutsinda. Twagira ngo ntabwo nibwo bwa mbere uriye isamake wowe. Uriga kuri umukobwa. Nyine mumbarize. Ese murazabona umugabo Umukobwa we. se mukabyara mwe. Niko ye mukobwa. Newe. Aya magufa ntabwo. Uri umukobwa ubyibushye. Bata ayo ni amashyari bihorera. Mwagiyeho ubwo murebe. Amashyari ni mu Reba no mu gatuza wawe Akazi akagaburiye. mujye murya mwitwa muri Yesu we. abakobwa. 1 2 3. Uretse bongera ubarebare neza. 1 2 3. Wayasha byihorere byihorere mu biki. 1 2 3. Aha mwirukane mwese. Murasanga umutwe mumazeho. Mwese. Hato. Hako bana bari bafite iminwa. Noneho kuri iyi nshuro. Hako se aba bantu bafite iminwa bwoko ki? Bafite noneho ibintu bari Twagiye twagiye. 1 2 3. Yo ntabwo nari Ntabwo yari yahagera. Urabona atari yahagera. 1 2 3. Yesu. Kutari Nari gutsinda. nakinnye ariko. 1 Oya. 1 2 3. Ako wowe waragize ngo turaziranye. 1 2 3. Sawa wamanuye. 1 2 3. Oya turi kumwe. Muri ya nyuma. 1 2 3. Turi kumwe. 1 2 3. Turi kumwe. Mugende mwese. Yesu we. Hasi mwanzanye mu mikino njyewe ubu ndi mu mukino. Regis arabimaze. Njyewe ikibazo. Ruswa Regis arya nk'inzihi. Mwese ubu uyu muntu ni ukurya ni igitega ariko sikwaje tworeba nuko. Ariko Regi. Regi wakoze uvuga ngo ifu. Vuga ifu. Regi Vuga ifu Regi. Regi uvuga ngo ifu. Vuga ifu. Vuga ifu. Njyewe ikibazo Vuga ifu Regi. ubundi biri kujya he? Regi vuga ifu. Ntabwo yabishobora. Aya vuga ifu. Vuga ifu. Ako wagira gutya Yego. byagenda bite? Mureke tubirye tudakinnye. Kuko nabibonye Oya. bihombe. Twagiye twagiye. 1 2 3. Ni njyewe. Amanitse nyuma. Amanitse nyuma. Yamanutse. Amanitse nyuma Samu. Ibyo bintu urimo urabizi. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. Hagiye hejuru ariko. 1 2 3. Samu garuka. Twagarutse twagarutse twagarutse. Twagarutse vayo vayo. Ngo yari ataragera. Uri. Nagenda ku uyu mukino ntawe ukina. Penalty. Ntabwo umukino urimo. Do anawera amazi penalty. Ngo mugiye wari utakira. Penalty. Twagiye. 1 2 3. Aha mwirukanka. Murasanga nyimaze pe. Twagarutse. Hazaza twagarutse bitanakwica. Regi. Yamaye nka data. Salade. Twagiye. Twagiye. 1 2 3. Muri babiri sha. 1 2 3. Shaka kwihuta ariko. 1 2 3. Aratirishije. Uragorana. Iraza kugona bibonye. 1 2 3. Uyu nguyu uragorana. Hakuna manika ibiki wowe. Kuko nta kintu kiri busigare. Nta kintu na kimwe. 1 2 3. Nta kintu kiri busigare nabibonye. 1 2 3. Biragorana. 1 2 3. Reji waramuzamuye. Uzamuye nyuma ahubwo. Oya Reji uzamuriye iki Twagiye. ngere wari wagiye. Yewe ndi no kuruha njyewe akaboko. Twagiye. 1 2 3. Mugende. Umukobwa turasanga bimaze. Noneho zafi zose mana. Twagarutse. Uyu mukobwa ntabwo Uzamura umugabo No go go. Vuga ngo ifi. Vuga ngo ifi. Vuga ifi. Reba noneho reba utuntu twe nuko arasunika ukaberwa aho bigiye kubera. Vuga ngo ifi. Vuga ngo ifi. Oya wive imbere ya kamera. Vuga ngo ifi. Ifi. Mutubwire muri commentaire. Oya, utuntu afite utunwa duto ariko arasunika ukabibura. Vuga ngo ifi. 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 Arabivuze. Ahabwo ngaho twagiye. Ubu gutsinda nanone. Twagiye. Wabanje ukaruhuka. Nyarutsa. Twabagiye muri n'ubu ndaratsinda. Wabanje ukaruhuka. 1 2 3. Wabanje ukaruhuka bebe. 1 2 3. Turi gukora ibintu bisa inshuro eshatu. 1 2 3. Ko mutari guhindura bamwe muhindure mujye no hejuru namwe. 1 2 3. Mwirukanka. Twagarutse. Yewe we ntacyo nabonye amazi. None se turaguhanye. Avuye mu mukino. Uraruhutse. Hafi. Ntabwo mugezeyo. 1 2 3. Isha uratinze aratinze. Twagiye. 1 2 3. Oya Samu. Samu polisi bose muri babiri. Muri babiri muko mbyibutse. Ubu warugiye he? Warugiye he muri Samu yaratwaye babiri se. Bari babiri ahubwo ninjye tujyanye. Mujyanye yo na Regis. 1 2 3. Ubusa nabwo turi babiri ra. Yesu we Samu. Samu arabimaze. Yesu. Twagiye. 1 2 3. Mwese mugende. Mbega umukobwa usanga bibaza. Arabimaze Nampaye inka data. Mbega umukobwa. Ye. Uko bimeze. Mutere penalty. Uyu mwana naba yambaye ikanzu y'ubukwe nabyo azabikora. Mutere penalty. Twambaye ikanzu y'ubukwe uzabikora. Azayirya wenyine. 1 2 3. Mwagendera imwe sha. 1 2 3. Akoresha ubura mu bicyuho. 1 2 3. Oya. Oya turi kumwe na Oya. cyane. Turi kugenda. Ujya uruhande rumwe niwongera gutisha urahita. Ni wowe ubikoze. Twagiye. 1 2 3. Aha mwirukanka. Sanga agasalade nkamaze n'agakokoma. Mavaga. Uretse. Uyu we nibashaka babimuha birya byose ndabona. Turi tuboga twonyine. Hakuse. Bya bitunguru birimo. Gutsindwa bimaze kugaragara. Bimazemo. Reka tubisatagure kugira bitaza kungora mbikuramo amagufwa. Ewe usatagura iki ko Oya byihorere. Hakumenye ukunda ifi sha. Asatagura iki? Menye ukunda ifi. Twagiye 1 2 3. 1 2 3. Akwese pe wamanuye amaboko uburebure zamura ibicyuho. 1 2 3. Uzabona uryana he ngo uwo mu 1 2 3. Subiza hano. Sakabakira bibaza Regis nta kuntu yabasigiraho. Hari n'agasigaye hose. Hasigaye ubuntu wagira. Aha ibi nibyo byiza. Hano ujya nabi. Hano nta na penalty iri bubeho. Hano ujya nabi. Oya nabyo kuva mu mukino. Oya reka nywa amazi ndava. Yego. Hano urya nabi ararya yamahwa yose. Umuntu uri burya nabi hano. Aha niho hantu hambere hagiye kugaragaza umuntu uzi kurya isamake rero. Twagiye. Reje bihagana n'uriya mutwe. Yaba data we. 1 2 3. 1 2 3. Mwagiye. Regis arabimaze. Yaratamirize. Regis yarateruye. Reje inshuro ebyiri koko. Uyu mukino wari ubushuti. Ubushuti gute se? Asa ubushuti kuri iyo ni wowe wariye byinshi. Oya Regis tumukuremo dukine turi batatu. Tumukuremo afite ibindi bintu akorera. Anywa amazi umukino. Uvuyemo wawe. Avuye. Avuyemo wawe nakoraho. Oya ari kukabya. Tubarire Uvuyemo amazi. Twagiye. 1 2 3. Mwese mugende. Kandi Uriya hasi. Uyu mwese mugende. We. Dore ko ari umukobwa. Ave. Dore iryo gufa ricire. Iryo ciriye. Ngiryo hano ko. Ese ko mutari kurya ibitoki? Twagiye. Regis jya mu kintu. Mwegere hano. Ariko muranyibye muranindije. Regis ntagarutse. Regis aragarutse rero ntabwo arabimara. Kansifure nta kintu. Oya ntabwo muri Najyemo. Natsinzwe muri make. Oya Regis arabimaze yahaze n'abavuyemo natwe. Garuke masi. Ni wowe nshaka. Garuka nyine ariko. Twagiye. Ariko Munyamagare. Basubiye wabaye uko afite imiti. Ntabwo ko umukino ari wawutangije. Oya Regis afite imitima Uyu ari mu mukino ni muvandimwe. wawutangije. Abandi bose Bara wawutangije. banyiga. Ubwo amabanga yawo yose arayazi. Abantu batabizi. Ngo niwe- DJ Pick ni washyizemo umukobwa imiti wanjye. muri iriya fi kugira Pick ngo ni jye uyirye wamubyaye. wenyine. Ni jye wabyaye Pick. Naribe N'abandi Kuko ariwe rero. wawutangije. Urazanamo ikimenyane cy'uko ariwe Reka wawutangije. mbigishe, reka mbigishe ko no mukino kimwe. 1 2 3. Ko nkurikirana wakinnye ibyawe. Yakinnye 1 2 3. Kanigire hasi. Abagore twebwe turi hejuru. 1 2 3. Ese ko twagumye hasi? 1 2 3. Sarikiro. Sawa areke aho koko. Umukino se Mureke dutere penalty. Kugiye kwisoza. Mureke dutere penalty. Inkuru yaza kuba itari kumvikana. Ntabwo nariye urusenda ariko nicyo kibazo. Aho twanatera penalty reka mbanze ndebe nimba hari ikintu hano cyavamo. Uhita uva mu mukino vuba vuba. Uvemo koko. Uvemo. Ubu nshaka guhita mbatera ibafu mwemera nkayiwuvamo. Hari icyo se? Oya pe. Oya nta kibazo. Nave mu mukino. Twagiye. Twakomeje va mu mukino. Hasigayemo ibitoki bibiri. Bireba ibintu Inyama zimazemo. Ibitoki bibiri na koka. Ino ni koka cyangwa ni ikindi kintu? Ni koka. Ni amazi ari. Iyi ni kokayine. Ngaho. Kandi ndahita mugarukamo. 1 2 3. Mugende. Mugende, mugende. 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 Samu twagarutse. Sarekera. Rekera aho rwose nanjye ndawuvamo. Ku mukino wawe wabaye mu bwumvikane dushingiye ku kuntu twari ibingana twese tuje kujya inama dusanga nta wariye byinshi kuruta undi. Dushingiye ku kuntu umukino wari fair n'ukuntu buri wese dore ukuntu bari gutera penalty n'ukuntu ifi ishize abatekinisiye bakaba barakaye ariko hashingiye kuko umukino wagenze ninjye wariye duke niyo mpamvu nsa nk'uwarekeye gake. Samu yarabimaze. Tubaze kuganira. Hagaragayemo ubucucike bwinshi, hagaragayemo kutumvikana, hagaragayemo ubudasa n'ibiganza birutanwa. Hano hari umukobwa wariye cyane nk'umuntu utashobora kubona umugabo, Samu gihe cyararenze, abandi n'abapansiyoni mu kurya. Amazi menshi yanywewe na Mukabijobija byagaragaye ko Regis ari wari urusenda wenyine, bigaragara ko ndi umunyu. Bana bangire mu nkunda mushyikira, mungiriye muwe muyandikiye muri comment ngo Regis ararenganye. Ntabwo bakuzi sha, ntabwo bakuzi sha. Regis yarenye nzihi. Ariko se umuntu wanariye nihuta niyo niryanjomba. Ubwo se nariye gute? Sha Regis, ahubwo wowe ukuntu utamira useka noneho. Uratamira useka. Uyu niwo mukino wa mbere ubaye. Ngo niwariye n'urusenda ashira. Nakojejeho. Aha, nangize ngo ururi. Uyu niwo mukino wa mbere ubaye uza utameze nk'uwa Argentine ndetse na Egypt, ntiwagaragayemo ubushobozi bwa FIFA, ahubwo wagaragayemo ubushobozi bw'umuntu uri kwikorera. Ni umukino wagaragayemo abataka benshi, abadefanseri bakeya, aho uruhande rwose rwagiye rururyaho. Iyo koka yambihiye bishoboka ko izuba ryayikubise, nagiye kuyinywa itakiri koka. We nagiye kuyinywa, urumva ariko kiyo ngiyo. Ubundi uyu mukobwa hamuzeho gatanga Imana imugira muhungu. Ubwo si uyu umukobwa unywa gutya baho. Mbibutsa ko iyo ari projet ya mbere tugiye gusohora hano, indi zazikurikiye nkurikije uko namunyukona abantu bitwaye. Habayeho amahitamo atandukanye. Projet y'ifi yagaragaye neza cyane kuruta ikindi kintu. Mbareka mbabwiye. Kuri uyu munota tugeze ku munota kangahe? 20. Munota 20 hagaragayemo Sam agaragaye nk'umwataka ukina ku 9 ujya gutsinda ariko ndetse akanagaruka nyuma. Mukabijobija yagaragaye kuri 7 yakinye ku mpande cyane akunywa n'amazi menshi. Vestina yanyweye amazi akina kuri 4. Ku 8 niho nakinnye, umwataka akinye ku 10 n'uyu mukobwa mwabibonye. Sasa rero nk'abantu bari kunkira sound mu maso birigaragara ko abakameramani batishimiye ko umukino wagenze n'abatekinisiye ku majwi bagenda bashaka kuduhisha no kutatugaragaza neza. Ariko mbabwira ko umukino wabaye fair kuko urabona ko buri wese ari ibingana n'ibyundi. Haba hari umuntu mubona wabagamiye bagenzi be ngo tumuvugeho? Watubangamiye wowe cyane, wowe cyane Regis. Okay, tukatubaze Gizo ndareberaga. Gizo wareberaga inyuma. Wayibonye gute? Gizo sinarenganye. Oya. Nasanze hano hari umwataka w'umukobwa, ni umwataka Regis. Oya ariko abantu ukuri njyewe nuko ari wo mwanya bari bankizeho. Ako Regis. Njyewe batsindwaga cyane nkataka nyine nk'umuntu ugezweho. Ariko nabeshye no fi yari iryoshye nakweshye. Iyi fi yo kwa Mr Chicken yari ubunonoso. Noneho kuyirya ukayirya unayitsindiye, apana kuyirya par accident. Bayikugurira. Kuyirya uyitsindiye nta kukugurira. Kuri cyo n'abanyarwanda bahisemo kuzatuza gukina umukino baduhitiremo icyo bumva tuzarya. Bazanyemo n'indimu. Baziye ko kubera ko byose hari abantu babaye speechless. Nakubeshye ino fi kuvuga byanze. Ngiye mbere nari umutekinisiye ariko nahisemo kuza imbere ya kamera kubera ko naje gusa mfite impano yo kujya imbere ya kamera cyane. Yo kurya nyine. Ari ahantu Regis yageze ayora urusenda. Nafashe nafatanye na salade mbibona nyuma. Uri kumva? Yabana ariko ni danje. Reji uzi ko no guhagarara byanze. Nuko mbona ashaka kunkubita sound mu maso. Yesu we. None rero Wabibonye kurwana n'ibiki? Wabibonye kurwana n'iki wowe? Oh Samu. Wabonye yafi. Ntabwo ikibazo ari icya sound ni yahaze. Kubera kurya cyane. No murisha abantu mwereka ko mwahaze. Cyane nakubeshye nta kintu ndiye pe, ndabwiriwe. Nanjye nakubeshye nta kintu ndiye. Ndabwiriwe so ndiye iki ubu ngubu? Sha. Nanjye nta kintu nafashe. Niba ari gutya amarushanwa y'ifi agenze ndahiye. Nzitabira ubusanzwe utaniteguye. Tuzarya ihene. Muri comment buri wese avuge. Abifuza ihene mu byandike. Ubwo ihene niho uzahaha. Turacyabona nimero ariko. Banavuga umuntu warushije abandi kurya ari we Regis. Umuntu nkanjye uburenganye mushobora kumushyiraho ay'ihene nuko. Uburenganye se? Kuri ariko kwa Mr Chicken bateka igitoki neza kwiri. Kiri he? Mbega igitoki cyari kiryoshye. Cyari kirimo. Mwakibonye? Samu yariye igitoki nk'umuntu uri kurya injugu. Nariye igitoki cyari kiryoshye. Ngese igitoki nakiriye sha. Reji ntabwo bakuzi sha, abantu bakubona kuri kamera ntabwo bari. Nifitiye tugara dukiya no kurya bya. Ahubwo se ari kwishonjesha. Muri muvandimwe wanjye Ndimbati. Tekera kwishonjesha. Hagarara neza uretse. Bona Ndimbati ariko buriya muhuriye kuri iyi fi. Oya Ndimbati we urumva hari igikoko bita uriya Ndimbati arimo twakora. Hari igikoko bita mokodo. Kimira inka yose kikayishyira mu nda na Ndimbati mbabona nawe ameze nawe yasunika nka fata Ndimbati ufate Samu fata Ndimbati ufate na Regis baje muri uyu mukino ariko Samu ko ari wakoraho eri wabonye nari reka nkubwire Ndimbati nturebe rero uyu nguyu ukunagana uyu yatsinda Ndimbati uyu afitanye binji mu nda kandi Ndimbati we ntayirimo ariko uzi ko ari byo ashobora kuba Regis afitemo nyabingi Regis afite n'ikintu mu mubiri utazamusiza nyabingi zivemo naba nari ndi gusangira n'abazimu kuko mwancuze nuko uko Imana ukuntu mwariye mwese njyewe ni njyewe wariye ibiryo byinshi abagabo batoya penalty mubuze umuntu njyewe nariye ibiryo byinshi pe oya njyewe reka nkubwire ibaze penalty mubuze umuntu muyamukaye abagabo bato Foromina wayifashe niwe wayifashe mbere abagabo bato najyaga mbabona havuga ne bano bagabo bamukubita nuko ubonye hako umutipe ubonye urwasa afite uziko n'amahwa yayamize none ureba inda dodo inda wagira nani yagira n'amahwa ageze aho runama inda uzaho ayishyira narinzi ko tugiye kwa nawe ni woroshye wa mukobwa we oya uyu mukobwa uyu mukobwa afite utunwa dutoya ariko iyo asunitse turabumba ukagira ngo ni Samu mwamubonye gutya Samu yarari kurya wowe igitoki cyose wakiriye ngira ngo urapfuye ntabwo muzi igitoki ko ari iby'abagore njye narya ibitoki by'abagore nyumvira kandi yakiriye ibitoki ni iby'abagore wangu ntabwo no kuvuga ngo njye ndya ibitoki Samu ntabwo wabiranye muri comment wese uvuze ngo wariye ibitoki ariko si wabiriye oya ntabwo ugenda umugore abagore nibo bakunda ibitoki Samu ku gitoki yaryaga nk'uri kurya ubunyobwa uzi ko wateraga inogo yateraga inogo yabuse nkwibarize ikibazo ni njyewe ni wowe ni wowe wazanye icyokere gutyo umuntu ararya ukagira ngo ari guhangana nabiriye ariko n'ikigaragara dore icyokere cyandenze kubera kurya sha amarushanwa bari amarushanwa by'ubuntu biba ari iby'ubusa koko wabiriye pe amarushanwa y'umunsi habayemo uburinganire uburiganya nta mugabo nta mugore twahuriye hamwe agaragaramo ubuhanga agaragaramo ubwenge ndetse na disipurine ku ruhande rwanjye nivuze ubwo mu kurya kuri disipurine wowe mutubwire muri komate kuki wivuga ibyiza mu mwanya umuntu wariye ibintu byinshi ko ngo mwabibonye mumwandike muri comment baraza kudukiza nta kibazo abanyarwanda mudukize cyane abanyarwanda cyane yo kurya cyane yo kurya ibiryo bihenze kandi bitandukanye abantu birisha ubusambusa cyane y'abadiaspora diaspora wo muri aho mwamuri hose cyane y'abarundi cyane y'abakongomani cyane y'abantu mwese y'abirabura cyane Dr Sam TV cyane Dr Sam TV ako kantu gasubiremo reje ifi yari yagufa ongera ugasubira cyane Dr Sam TV ntabwo muri kureba ihwa riri kugenda rizamuka ubwo murumva ko twagerageje iryo hwari riri kuzamuka neza ko tugiye kwa mureke soza mureke mureke amahwa arimo hano muretse gato bayariye wowe waririye uretse rejisha bakunzi ba projet zacu iyi projet yo kurya mwari mwarayikumbuye abantu barazitangira zikabananira bakavamo twebwe ntabwo tuzigera duhagarara. Twebwe turi abantu n'ubundi, iyi niyo komande tuba tubuririye rimwe, nkurije uko twariye. Njye ndaburaye, wenda mvugiye abandi, nta kintu ndiye. Ubutaha wenda ejo nibwo Nimba ari kuri aba burara, nanjye ejo burara. Ejo turajya mu makomande agiye atandukanye. Ngira ngo mubonye ko ku ifi hagaragaye ubuhanga. Buri ushobora kuturoga tumenya ngo uyu ni umunyacyangugu, bitewe n'ukuntu ari azi kuroba ifi akamenya umutwe bawurya. Ni gute ifi iribwa? Abirusizi rwose bazi kuroba ifi, mana yanjye we begeye Rusi. Ahubwo se amagufa ese ninde wariye ubwonko babuturikije dore ni Samu wari uri kuwurya. Nakubonye muri komedi mu bitu. Reba n'inzara zawe kureba ukamenya ngo umuntu aturuka he utiriye umubaza. Buriya ntuturuka Rusizi ukabaza gakondo yawe ni mwebwe nimwe muturuka Rusizi. Reka Regis akomeze avuge. Rero njye murabizi ko ndi umukristu, gakondo yacu yandirimo nkuko bivuga, njye ndi umukristu aho ndi hose. Uri umupagani turakuzi Regis rwose turakuze niriya fishize. Ifi ndiyeho gatoya c'est vrai. So rero mukande subscribe kugira ngo mukomeze mukunda ibintu byacu. Mwibuke yuko turi umuryango, turi abanyarwanda, turi bene wanyu, turi aba diaspora. Nawe uyu ni umudiplomate ku byo dufitemo Samu tuba twabaranse. Samu niwe uhagarariye wa diaspora kabisa. Ubwo njye mpagarariye aba diplomate nk'ibisanzwe. Bakunda muvugiremo Dr Samu TV niho mudusanga, niho mudusanga. Yego, ushaka kumenya byinshi ku diaspora by'umwihariko akandika ku ruhande Dr Samu TV. So abakunda ibiganiro byacu rero hano nk'ibisanzwe, iyi ni content yo kurya cyashya kandi akaba ari content mpuzamahanga. So ku ruhande rwanjye rero nshimye abantu mwansengera muvuga ko nubwo mbwiriwe nzarya ejo, ciao ciao, ubwo n'abandi bababwire. Ciao ciao. Arabwiriwe ngo azarye. Nawe vuga. Bantu bacu mudukurikiye, nizere ko mwarebye ukuntu uyu mukino wacu wagenze. Ariko njyewe igitoki nijye wakiriye cyose. Ariko Mr Chicken uzi guteka igitoki kabisa kabisa, uri uwa mbere. N'abantu mwese muzajyeyo kwa Mr Chicken mujye kuryayo igitoki kimeze neza. Ijambo ryawe nawe gira vuba. Abakunzi bacu mwakoze, abakunzi bo kurya cyane, abakunzi bagacano kagabura canigabura byo kuri twatundi ako ntabwo uri bunyirukane. Yewe barakwirukanye. Vuga mu ko mutajya mu izina ryayo. Inama y'ubuzima TV. Iyi ni inama y'ubuzima. Inama ya mbere buriya ni ukurya. Inama y'ubuzima TV. Inama y'ubuzima TV. Ngo nshaka yuko ngo witwara gutya, uko wakitwara kose ubanza kurya. Niyo mpamvu mu nama tumaze tubagira muri iyi minsi twongeyemo inama yo kugira ngo imirire myiza. Ntago wakora ku mugore atari nibiba wakubita umwana atari banza ugabure. Ntago wabwira umugabo ukubita umwana se bireme. Ntago wabwira umugabo ngo jya guhaha utamutekeye. Ubwo umugore ngo ahindukira mu biki? Ahindukira nabyo navuze nyabona. Ubundi inama y'ubuzima TV tugira inama abantu cyane cyane kutwanga amadevorce mu ngo. Icyo turwanya abagore bajye batekera abagabo babo ifi nk'ifi, nicyo dushaka kongeraho. Turabakunda cyane. Aha ni kwa kundi Dr Samu TV umva yo ni yacano. Turabakunda uko turi kumwe hano, Imana iduhane imigisha. Amen. Bye bye. Ciao ciao.